Reka nongere ngususe cyane mukunzi wa Davis Entertainment, nkubwira ngo komeza ugire ibihe byiza aho waba uherereye hose, haba mu Rwanda cyangwa se hanze yarwo. Turagarutse n'amakuru yacu n'amakuru y'imyidagaduro tugenda tukugezaho. Buruko bukiye nuko bwije mu makuru y'uyu munsi, rero ndaza kubwira ibidasanzwe ku gitaramo cya The Ben aherutse gukorera I Kampala mu gihugu cya Uganda. Muri aya makuru kandi ndaza kubwira ko urusine yongeye gushimangira urwo akunda inkumi bari kwitegura kurushinga, ndetse muri aya makuru ndaza kubwira ko umuhanzi w'icyamamare Davido umaze kugera kure mu muziki, aho yavanye nyine umuziki mu gihugu cya Nigeria akawugeza ku rwego rw'isi. Ubu arasa nkaho rero abyicuza, ndetse yavuze ko yayobye umwuga akajya mu muziki, yakaba yarahisemo umupira w'amaguru. Muri aya makuru kandi ndaza kubwira ko icyamamare mu muziki usheri uri rero mu bihe byiza by'umuziki yagaragaje ko ashigikiye Jay-Z uherutse kunenga ibihembo bya Grammy Awards n'ababitegura, nawe rero yunga murye avuga ko ibi bihembo bikirimo amakosa agomba guhindurwa mbere yuko bisuzugurwa. Amakuru rambuye rero ni mu kanya gato cyane. Igitaramo cya The Ben mu mujyi wa Kampala kitabiriwe n'abantu benshi ku buryo hari abasubiye yo batabashije kwinjira bakurikiranira kuri televiziyo za rutura zari zateguwe hanze y'inyubako yitwa Uma Show Ground cyabereyemo. Igitaramo cyateguwe rero na Ale Mahangi gisanzwe cyitwa Comedy Store, aho cyari cyahuje rero abanyarwenya batandukanye n'abahanzi b'umuziki bagombaga gususurutsa nyine abitabiriye The Ben. Muri iki gitaramo cyabaye ku munsi w'abakundana ku itariki ya 14 Gashyantare, yagiye ku rubyiniro umunsi wamaze kurangira kuko yatangiye kuririmba saa saba zimaze kurengaho iminota itari mike. Mu mihanda rero iva mu bice by'i Kampala igera ku nzu mberabyombi ya Uma Show Ground, ibinyabiziga byari byuzuye ku buryo hari benshi babuze aho baparika izabo. Nubwo ku rundi ruhande hari hateguwe abashinzwe umutekano w'ibinyabiziga byitabiriye iki gitaramo. Nk'ibisanzwe rero muri Uganda, iyo habaye ikintu gihuza abantu benshi, umutekano uba wakajijwe ucunzwe na polisi y'igihugu ku buryo nta mufana wigeze agira ikibazo cyangwa se ngo havuke akavuyo. Yaba bakuze rero, urubyiruko n'abakire bato bagaragaje ko bashyigikira umuziki w'abahanzi b'imbere mu gihugu, ariko byagera ku banyamahanga bikaba akarusho. Abanyarwenya rero batandukanye baciye imbere y'abafana basize akanyamuneza, harimo Madoxi, MC Marichi, Madra na Chico, Maluwana na Regini, Samishawa, Medihat, Comedian, Ankomaka, n'umunyarwenya Lango Tenge Tenge uri mu bakizamuka. Syntax rero yahawe umwanya muto awukoresha neza. Syntax wongewe mu bahanzi bari buririmbe muri Comedy Store ku munsi wa nyuma yataramiye abafana, ubona ko batarumva neza nyine indirimbo ze. Ibyamusigiye rero umukoro wo kurushaho kwamamaza ibihangano bye I Kampala. Yaririmbye indirimbo ye Twifunze, ariko abanza gufata umwanya asobanura ko yaje gushyigikira mugenzi we wavuye mu Rwanda. Ati "Naje gushyigikira The Ben muri iki gitaramo, otumwereke urukundo." Indirimbo yise rero Karitsiye yaririmbye, ubona ko abafana bari kugerageza kubyina. Asozera kuri Hand of God yaririmbye ashyize amavi hasi, avuga ko ukuboko kw'Imana kumuriho aho yajya hose. Mu minota mike rero yahawe yaririmbye indirimbo eshatu atanga umwanya, igitaramo kirakomeza. Sheba Karungi rero ukunzwe cyane I Kampala, nawe wari watumiwe muri iki gitaramo, yafashe umwanya munini yumvisha abafana ko bakwiye nyine gushyigikira uyu The Ben. Ati "Dukuriye gushyigikira The Ben waturutse mu Rwanda, abanyarwanda muri hano Imana ibahe umugisha, turabakunda." Uyu Sheba Karungi rero niwe wahaye umwanya MC Ikarela na B bavuga ibigwi The Ben. Mbere yo kumuhamagara ngo asoze igitaramo, The Ben rero yarishimuye cyane. Iki gitaramo rero cyagombaga gutangira saa moya z'umugoroba kuko G-Force Band yatangiye gucuranga saa 12. Bamwe rero mu bafana batize kugera ahabereye iki gitaramo baterewe intebe hanze kugira ngo bakurikirire iki gitaramo hifashishijwe televiziyo za rutura zari zateguwe. Nyuma y'iki gitaramo rero The Ben yafashe umwanya ashimira Imana ikomeje kumuha igikundiro mu muziki. Mu kiganiro kigufi yagiranye n'itangazamakuru rero yagize ati "Imbaraga z'Imana zirakora, abantu banjye barayizera kuko niyo ishobora byose." Ati "Yesu
uno umwami aregisi rero umuhangi utegura comedy store akaba ari nawe wari watumiye The Ben yamuhamagaje nk'umwe mu bakunzwe mu mujyi wa Kampala ati amezi yaguraga ibihumbi 500 by'amashiringi ya Uganda yashize imbere y'iminsi ibiri hanze rero abantu ubuzuye babuze aho bicara duhitamo kwashyira televiziyo za rutura kandi buriya harabasanzwe harabasanze nyine imyanya yo kwicaraho yashize bahitamo kwitahira The Ben rero arakunzwe cyane I Kampala The Ben rero wakoze SMI live yaririmbye nyinshi mu ndirimbo ze ziganjemo izo hambere nka Habibi ndaje binkorera No you know life nta cyadutanya I mean love fine girl naremeye ni forever n'izindi zafashije abafana gusoza neza Asefrante ageze kuri this is love yakoranye na Lema na Makura uyu muhanzi kazi yuriye urubyiniro abafana batera urwamo ariko ntabwo yafashe indangururamajwi ngo bayifatanye ahubwo yahise asubira mu bafana igitaramo rero cyarangiye abafana badashaka gutaha ahagana saa 8 z'ijoro igitaramo cyashyizweho akadomo reka amakuru yacu tuyakomereze kuri inkuru ivuga ko umuhanzi w'icyamamare Davido umaze kugera kure mu muziki aho yavanye muri Nigeria akawugeza ku rwego rw'isi ubu arasa nkaho abyishuza ndetse yavuze ko yaba yarayobye umwuga akajya nyine mu muziki akabaye kuba yarahisemo umupira w'amaguru Uyu David Adakere rero umuhanzi akaba n'umwanditsi w'indirimbo uri mu bakomeye ku mugabane wa Afrika nyuma gutaha amara masamba ibihembo bya Grammy Awards 2024 agasekwa na benshi barimo na Bana Boy wamwishongoyeho kuri ubu yagaragaje ko ashobora kuba yarayobye umwuga akajya mu muziki aho kujya gukina umupira w'amaguru Davido rero ukunze kugaragaza ibitekerezo afite abinyujije ku mbuga nkoranyambaga ubu yakoresheje urubuga rwa Twitter cyangwa se rwa X maze agaragaza ko adshidikanya ku muziki yahisemo yagize ati rero abakinnyi b'umupira nibo bari kubikora baryohewe ati bafandimwe ntangiye gutekereza ko nahisemo umwuga utari wo ati mba narahisemo umupira w'amaguru Davido rero yagaragaje ko ashidikanya umwuga yahisemo aho guhitamo nyine umupira w'amaguru uyu muhanzi rero avuga ko ari we mwami w'injyana ya Afrobeat yakomeje rero avuga ko kuva kera akiri muto yakunze gukina umupira yumva rero azawukina gusa bigahinduka ubwo yatangiraga kwisanga mu muziki kurushaho Uyu Davido rero kandi yavuze ko abona abakinnyi aribo ba mbere bakora ibyo bakunze kandi bakanabatera nyine ibyishimo bitandukanye n'abandi bakora nyine ibi itaba ashimisha uyu muhanzi rero akiri muto yumvaga yazaba umukinnyi w'umupira w'amaguru birangira agiye mu muziki kuba Davido yavuze ko yaba yarayobye umwuga akajya mu muziki aho kujya gukina umupira ntabwo byatunguye benshi bakurikiranira hafi iby'umuhanzi dore ko asanzwe azeho gukunda cyane umupira w'amaguru rero abitangaje mu gihe mugenzi we Wizikidi aherutse kuvuga ko atekereza guhagarika umuziki akagana umupira w'amaguru reka amakuru yacu tuyakomereze kuri inkuru ya Usheri aho yashyigikiye Jay-Z uherutse kunenga ibihembo bya Grammy Awards Icyamamare mu muziki rero Usheri uri mu bihe byiza by'umuziki yagaragaje ko ashigikiye Jay-Z uherutse kunenga ibihembo bya Grammy Awards n'ababitegura nawe iyunga murye avuga ko ibi bihembo bikirimo amakosa agomba guhindurwa mbere yuko bisuzugurwa uyu muhanzi ukomeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Usheri Raymond umaze imyaka irenga 25 akora umuziki akomeje kugira ibihe byiza ari nako rero avugwa cyane nyuma yaho ukwezi kwa Gashyantare agukozemo amateka yo gusohoramo album nshya yise Coming Home hamwe no gukora ubukwe n'umukunzi we ugiye kirekire Jennifer igitaramo Usheri aherutse gukorera mu mukino wa Super Bowl cyarebwe n'abantu miliyoni 33.23 n'ibice bine by'umwihariko uyu muhanzi rero aherutse gukora igitaramo simusiga mu mikino ya Super Bowl Live 2024 agahita aca gahigoro ko kuba umuhanzi warebwe n'abantu benshi ku isi aririmba dore ko yarebwe na miliyoni 133.4 mu minota 15 yaririmba
yaririmbye muri iyi mikino. Usheri rero yashimiye Jay-Z wamuhaye ikiraka cyo kuririmba muri Super Bowl, anashigikira ibyo yavuze anenga ibihembo bya Grammy Awards. Kuri ubu Usheri rero yagiranye ikiganiro cyihariye na People Magazine, aho yagarutse kuri byinshi mu muziki we, harimo rero nuko umukunzi we Cheat bakwanyujijeho kera, ndetse yanafashe umwanya ashimira Jay-Z wamuhaye ikiraka cyo kuririmba muri iyi Super Bowl. Ku batabizi rero, Jay-Z kuva yagira imigabane myinshi muri NFL itegura iyi mikino, niwe wahise atangira guhitamo abahanzi baririmba muri iyi mikino. Ndetse kuva yatangira guhitamo, yazanye abahanzi babirabura gusa. Reka amakuru yacu tuyasohoreze kuri iyi nkuru ivuga ko Rusine yongeye gushimangira urwo akunda inkumi bitegura kurushinga. Uyu munyarwenya Rusinero Patrick uherutse guhishura umukunzi we Irani Uwase, ndetse amakuru agahamya ko bitegura kurushinga, yongeye gushimangira urwo amukunda kuri uyu munsi wahariwe abakundana, se Valentin. Reka ngushimire wabanye natwe makuru yacu uyu munsi, nkwibutsa ko yari Davis Entertainment ari bwa mbere uhageze. Ushobora gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu makuru ajye atandukanye tugenda tubagezaho buri munsi. Turabakunda cyane.